kuko nta wundi muntu waza kugira ngo ahuzuze. Yes, ubwo batubwiraga yuko barangije ntitwakeneye kuzemera kuko zari ibintu twibwiraga ko bitubaho, ariko kugira ngo akaje karemewe twarabyakiriye. Gusa ntizaduciye intege nyinshi kuko dufite ibyiringiro ko tuzasubira kubonana nawe. Njyewe byanteye umubabaro mwinshi cyane kuko mu bintu nifuzaga ko nzasubira kandi kubonana na Uncle Jackson kamubona amaso ku maso. Ndibuka amajoro twicaraga njyewe nawe tuganira tuvuga hejuru ya famiye koko. Wanyeretse ko dufite intwari mu muryango. Ndibuka ijambo wambwiye ngo wakundwa n'isi yose ariko utagira inyota cyangwa ubushakashatsi bwo kumenya famiye yawe ntacyo waba uri cyo. Arasubira arambwira ngo famiye ni famiye, inshuti ni inshuti. Ubutwari wanyeretse naje azagerageza ibishoboka byose kugira ngo nzabukomeze kandi uzahoreho. Gusa ikimbabaje ni uko ntagira amahirwe yo kukubona amaso ku maso. Anko, natekereje kugira ngo ngende mu cyumba gusa nikingirane ndire, ariko nza kwibuka yuko Uncle Jackson ntabwo yahoraga arakaye. Kuko mwabyumvishije Anko yahoraga yishimye, yahorana gusishimo mu maso. Rero ibyo binyongera itegeze kuvuga ko ntagomba kurira, ngomba kwicara nezerewe ko nzakubona naje. Anko, urupfu rwawe rwanyibukije ko nta shusho nyayo umuntu ashobora kububoneramo. Kandi nta nubwo umuntu ashobora kumenya ibirugize kuko ngo amagare ni ibihumbi. Gusa nasanze icyo urupfu ruzi ni uguhitana abo dukunda n'abo tuzirikana, rukibagirwa yuko tuzongera kubonana ukundi, kandi ntirwibuke yuko twese ariyo nzira turimo. Turumenye ko muri ko mutubanziriza tuzabasanga. Kandi ni kenshi nicaraga nkibwira ngo ni ukubera iki koko, ariko kandi ibyanditswe byera bikantera agatima bikambwira ngo tuzongera kubonana kandi na Uncle Jackson. Ubwiye tugifite byinshi wari kutugezaho ndetse umuryango wawe wose, ndetse usize n'umugore mwiza cyane Anti Beza. Niyenda ni ko Imana yabibonye kuko niyo ipanga ubuzima bwa buri muntu wese. Reka nkubwire ngo imitima ya benshi yarababaye, kandi nkumenyeshe ko wari ukundwa na benshi, ndetse n'abandi benshi batari bakuzi bumvishije ubutwari bwawe birabababaza. Anko, wari umuntu udasanzwe kuri twese. Wari Anko kuri jewe n'abandi bagenzi baje bose. Wari brother, wari cousin, wari best friend, ndetse wari n'umugabo wa Tantine Jolie. Mu kurangiza, reka nkwifurize iruhuko ryiza. Gusa natwe uzadusengere tuzabane nawe. Reka nyihanganishe umuryango wose ndetse n'inshuti za Uncle Jackson. Mu kurangiza ijambo ryanje rya mwisho, nshimiye abantu bose batwitabiriye kuba mwaje mukadufata ku mugongo, mukaba mutweretse bino byishimo, kandi muzahore mukora bene ibingibi ndetse mubikorera n'abandi batari twebwe. Uncle Jackson, rest in peace.